yarushimishijwe n'ikigo gikeye fasite cy'intwari ubutwari hari icyo gusohora muri rwanda nashono polisi icya kabiri igikombe cy'amahoro amahoro hari icyo asohora muri rwanda nashono polisi uyu munsi turashimira uwo ari we wese twafatanyije muri uru rugendo kugira ngo tugere aha ngaha afande ngize amahirwe ngeze imbere yawe ndagira ngo nsabire abafana ibintu bitatu afande ikintu cya mbere nsabire abafana ni ukugira ngo badufashe muri logisitike mu gihe tutarakora iriya foromu watubwiye duhuze hirya no hino ariko bazajya bagerageza baduhe imodoka kuri gurupe shoke kuko dufite gurupe shoke igenda inyuma y'ikipe umunsi ku wundi aho igiye yose mu gihugu afande ubundi twari dusanzwe dukora akarekizisiyo bakaduhereza amafaranga ya kwasiteri imwe twaraza tukagenda tujyanye na kwasiteri imwe tukagarukana nayo ariko afande turasaba muri logisitike ko wenda basi bajya baduha kwasiteri eshatu zigahereza ikipe ahantu hose igiye afande icyo kintu ni mu gihe kidukorera muzaba mudukoreye icya kabiri afande icyo cya mbere ndacyari kureba uburyo ntabwo uze eshatu cyangwa ebyiri cyangwa enye bijye bigira aho bihurira na mace bagiye gukina dushobora no kuba eshanu kubera nk'uko mugesera yaje gukina finali ntabwo nabwa kwasiteri eshatu urakoze afande ariko icyo wumva twakwemera ntabwo twaba dushaka kubaka fani karabu noneho ngo ntizashobore kugera aho ijya gufana icya kabiri hari abafana n'ubundi ba gurupe shoke tumaranye imyaka igera muri cumi n'itandatu muri iyi kipe uyu munsi tukaba tugize amahirwe tukaba ikipe yacu igiye gusohokera igihugu afande irasabaga yuko twazahitamo bake b'ingenzi bakazaherekeza ikipe muzaba mudukoresha cyane icya kabiri afande gurupe igizwe n'abantu bangana iki gurupe shoke igizwe n'amajana makumyabiri afande bafite abayobora yego afande buri gurupe shoke igiye igira umuyobozi wayo noneho ngewe nkagira gute nkaba gurupe shoke ni zingahe gurupe shoke ni enye afande enye yego afande buri wese ikagira umuyobozi yego afande hanyuma wowe ukayobora yose ngewe nkabiyobora byose mu gihugu no hanze ubwereze tipe komite mubaye nka batanu turi batanu afande abo batanu bazagenda murakoze afande amusiyonere kuko murakoze afande icya gatatu twari dukeneye nk'uko badufasha tukabona imyenda y'abafana yego ntibambare nk'abakinnyi ariko tukabona imyenda y'abafana turabishyigikiye murakoze afande afande icyo ni cyo umuyobozi umuyobozi ukurikiye revisi arimo arandika muri iyi yego afande uriya ubona ibona n'imwe arandika ruto shantare murakoze afande yumvise ko dukeneye kujya tubafasha muri logisitike kugira ngo mujye gufana ekipe mubereye abafana yumvise ko hari iyi gurupe shoke ikeneye ishobora guherekeza abantu kuko birahenda ariko abo dushoboye ko bajyana na ekipe batatu bane batanu bajye bajyana nayo niyo yajya hanze hanyuma sinumva ko twavuga ubuse noneho n'abandi ibihumbi tuzazana gufana nabo dukwiye kuzajya igihe tubatekereza bamwe bafana ubudarapo bwa polisi baba bafite bwa polisi efuse n'iki baba bafite kibidatifiya abapolisi bo baba bambaye imyenda ubona ko yabidatifiya bariya bandi tugomba kuzabatekereza bamwe ku buryo butahenze cyane ariko nyine wabareba ukabona ari abafana ba polisi efuse afande murakoze ndagushimiye ibyange byari byo ngibyo imana ibahuje kapiteni murakoze na mbere ndagushima ko wabanye natwe kuko byatwongereye morale nubwo hari harimo na puresha twagezemo puresha kukubona nibazaga ko ntitutakaza amacu noneho biraba bibi ariko byaduteye morale turagushima kuko ibyo watwemereye byose hari abafana baje kandi baduteye inkunga ikomeye mu kibuga ndakwizeza ko ubu ngubu ubu tugiye gushyira hamwe kugira ngo noneho shampiyona
undi mwaka twiguye umwe mu bakinnyi batari abanyarwanda mwewe mwitore muzi kuvuga muguhitemo yegere mike uzi kuvuga hari mike hari mike hari inyuma you can use the mic you can stand it's fine Good evening, everyone. First of all, we have to give thanks to Almighty Allah for what He has done for us. Yeah. I want to take this opportunity to thank Police Chief, IGP, every fan, and our coaches, every member. We deserve, we work hard. And we are keep promise. We are going to do more for next season. We will try our best to take the lead. Thank you. Inshallah. Inshallah. Thank you very much. The police have seen. The police have seen the surrounding and Fatu Yungana machine is. Kulinde Yungana Hagamana Kena Kufu Yungana the police have seen. Kumanya bageze ibikenewe kuri nekazo ibahari ariko nagira ngo mushimire bibuka ko kuba dutwaye ibikombe bibiri n'imbaraga mwabishyizemo dutangira kuri season training bibuka ko twadusapotinze tukagira challenge yo gukina imikino yo hanze tukagira tuga Ngozi Kenya Police ndetse na Roko Games no kujya muri kwitegura uyu mukino twatangiye kuzisapoti dukomeza kubasapoti iyi kipe nta kintu yigeze ibura na kimwe yaba imishahara y'abakinnyi yaba bonase n'ibindi n'inama kuba rero dutwaye ibikombe bibiri n'imbaraga mwabishyizemo turi mu byishimo ariko nanone biduhaye challenge yo kuvuga ngo next season turitwara dute cya gikombe cya shampiyona tugomba kubona turatitwara dute rero tutafata umwanya wo kubibageza abafande kandi twizeye ko muzakomeza kudusapotinga Please, I want to ask for one favor. For foreigners, if possible, because all the clubs we have played. Sorry? All the clubs we have played, they are giving us tickets going home and coming back. Now, Louis. They were given tickets to go home and come back. You were given a ticket? Ticket, flight ticket of going home and coming back. You, when they play. So you were given? Yes, the club has given. So, we ask the team manager when we go home, coming back for a ticket, what is the solution? And he told us that there is no ticket for any player. What is the problem? Marcel, what is the problem? Nindu is it? It was on his ears. Apparently, even the senior contract, and he just told me that I'm not going to contract. No one can get a ticket. He wants to be the one who has to be at the end of the season. As the Ramogo, will you break? So, thank you very much. Thank you.
Okay, thanks.